Compra tu mano. Olha só, mano, só. Barril. Barril. Mas. Cara, ele tá comendo. I'm looking at it. I need to record. You need me. Você cara que não vai jogar com você, vai ter que começar. Vai tu ver. Egesanga makuri. Amashimenti cyane. Uyu ni umutari. Hano hakurya igisheha hari umugabo witwaga wari ufite igisingizo cyitwa Mutari, ari nawe Ruhanamirindi, ari nawe wahimbye imihamirizo. Hanyuma ukaba Ingobe. Urakoze cyane. Ntekereza yuko ducunguje uburyo umwete noneho baturasiye intego. Mazindoro. Arahera ko intego uri buyibone. Ndagutumye wa mwambiwe. Uragenda undebera intego, urayirebe mu mboni. Urayirashe mu gihorihori, ni mu gitwariro ntuhushe. Ndagutumye ndagutongereye. Jewe sinzi kurasa, harashe data warashe arahamya, harashe sogokuru warashe arahamya, harashe sogokuru arafora, arayireba, arayirora, aranyenyomba, igisanga amakuru, arayiforeye. Amashi cyane. Mugore mu ntoki pe. Akira. Aturamuze pe. Mwibwire icyo namaze utagira ngo ndi hano i Karama naje kurambira. Ntabwo ndutinda. Intego ndayizi, intego ndayireba, intego ndayibona. Ashyira umwambi ku mujisho, atangira areba intego, arayiforera, igisanga amakuru. Amashyi menshi cyane. Ati kurasa no kugarukira uramenye. Amashyi menshi cyane ku bahanga bacu. Ikindi twagira ngo twisabire ni abatoza bakomeye b'iyi mikino mubonye n'indi myinshi cyane. Uriya ishaka mu Mutagara niyo Felicien, niyo hagize indi yijyaho mu itorero ry'igihugu baravuga bati tanga ya ngoma ishakwe, ni ukuvuga iterera izindi. Baravuga bati tanga ingoma ya Felicien. Ni ukuvuga ngo umuhanga dufite mu gihugu mu kuvuza ingoma y'ishakwe ni Felicien, abandi bagakurikira. Amashyi menshi cyane nyuma y'iyi mikino yose mubonye. Hanyuma umuhanga mu kuvuza ingoma igendana n'intore yitwa Ingaraba. Ntabwo ndabona umuntu uzi kuvuza Ingaraba nka Mariba.
nyuma y'indi mikino myinshi mumaze kubona. ni ukuvuga ngo uretse kunyobanwa uretse kurasa intego ni abahanga bo kuvuza ingoma abatwita abakaraza. uyu Mariro niwe muntu wa mbere inaha uzamuhiga nawe azabigaragaza nk'uko yabigize mu kuvuza ingaraba. Turifuza rero ko badutoreza abana banyakubahwa abayobozi bacu, turifuza babatoza ko twabazana hano bakadutoreza abana ubuhanga bafite nubwo rutimye yarinze ariko bakagira abo babusigira, tukavuga ngo uyu muntu yatojwe na Mugemana, uyu muntu yatojwe na Mariro kurasa intego, kunyabanwa, kuvuza ingoma, guhamiriza ni biblioteke. ubu ababwiye ibihugu yagezemo kubera ubutore mwatangana. barakoze cyane, tubashimire bajya mu byicaro rwose. tubasezeranyije ko none ejo n'ejo bundi tuzaza tugakorana byinshi kuko tubibifuzaho. nawe bibwire batagira ngo nta n'ikivugo tugira. ninataza kora cyane ya Rugombo kuko nyiricumu ryo kibazo ni Rwema gutabaranira rya Rugombo n'imidugudu n'igitero bigarukura amaki menshi kuri garukurare. uyu mwambaro mubona ni impuzu data ukomye muke. Impuzu bayikoma mu muvumu w'umurehe cyangwa umutabo. ndege bagira n'againe aho gihorishije n'ibyo bari bakira gutaha gataha mu rwego rw'amuru ugasanga ni bisati buruzi kugira ngo kera bayiho no kureba bari bajya cyangwa byibura nizo maziri marugo nizo mazakanya mama bagira no hatambi batanya rwego kigali igabaza bw'amadikira umutekano tanya batari muhamagara komera ngo ngize ngo mujye itwara cyamo ryende itwara ryende bagi hagize yasabaye kuri sawa batiri yani pakamara cyarwa kemiya ko byumungeri bikini bahero mehagaiki bahero mehagaiki n'ubwo rwamera hiru kumadina yin umukaba kigamuga mu baburu buje rwashambuza sakara mu ndabara yambati rwagago nubwo yakakega bizabanje fati buruzi kugira mu rugero abahi bana prero bakebuka cyangwa ukanga byimura ningo mazere barugo ikabangwira hira bahi ukazera kadari yagana ukazera kadari yagana ziri maizana nyahi kari kubazese mu rugero ukazera kadari yagana kubazese mu rugero bitarwa mari ugahamagara hari samugabo y'amabati y'amazi gishigirya tewe yatewe vuga rwamba nige bagira imena gaito ka bitari mazi yabagije ngabohera buvusi niki ngabohera umuntu ngalitira mbaya yanya wakadinda nyakubyara gaheka mwapfuye iki ngabohera buvusi ngaliti twapfuye gisibati yarikunda gireje bundi yakiburiye amafaranga ariko yababa sife mirindi nkamukuru mabuka ishwiba zamanye hariya mu mpinga ya Kigasana none Yesu arashaka iki ngabohera umuntu ikirumba nishaki twabira umushumba w'inkusi ngashaka nyakushoza umushumba w'ibindi ngitahira inyabiyanga igise mugira mwana mushumba ntatinde kumushumba amafasha n'izuba rikaka ntatinde kubigishisha ayagira uruhinga aharera amasinga hamwe yusayewe yakoroneye kera narwitsiwe tuvuga bigize ngwitera umugongo imugome yigisha abavandimwe baravurana batavurana barakavunika amaguru wangu wabo ndamugaye ukundi wabo ndamugana ndi kumwe n'inka yanjye ndahatirwa abahizi. harimo byinshi twabonye hano kunyabanwa ngira ngo harimo abashobora kuba babibonye bwa mbere iyo tubwiye urubyiruko cyangwa se abo dukorana
ati mwese imihigo muhamye intego, murabona aho bikomoka. Mubonye ababyeyi bacu bari hano bavuga amazina y'inka, ibisigo, ibi byose ni ibiranga umuco wacu. Nyuma y'amateka igihugu cyacu cyagize, ariko by'umwihariko mu myaka 32 igihugu cyacu cyubohowe, nagira ngo mufashe dushimire umutoza w'ikirenga wahisemo kutugarura ku isoko y'umuco wacu. Umuco wacu niho hatwibutsa ubumwe bwacu, ko arizo mbaraga zacu. Umuco wacu niho duvoma imbaraga zo kuvuga ngo nta cyatunanira dushyize hamwe. Ariko no mu muco wacu twishakamo ibisubizo, iyo tubivuze naho ibyo tuba tuvuga. Ariko twanavuga ngo mu muco wacu dukizemo byinshi, ku buryo tubibungabunze neza, tukagira abahanga, abahanzi babidufasha kugira mu njyana ituma bituryohera amatwi ndetse bikanyura umutima. Bishobora kuba uruganda rwateza imbere ari ababikora, ariko bwateza imbere n'ubukungu bw'igihugu cyacu. Iki gikorwa mubona hano uyu munsi Siga Fest, ikigamije ni uwo muco dusangiye kugira ngo tuwusangire, ariko twongere tuniyemeze tuwusigasire. Nk'ubuyobozi ngira ngo twiyemeje ko tugiye gukorana na Siga Art Rwanda, by'umwihariko kubungabunga amateka ya hano turi n'ikiruri, ariko ubwo hari n'ibindi bice byose by'igihugu cyacu, kandi dushimira n'abarimo batanga uwo musanzu. Ariko uruhare rwacu ngira ngo tuzakora urwo kugira ngo dusigasire ibi byiza dufite hano. Kandi iyo twahuriye hano turishima tukanyurwa. Imico dukura ahandi cyangwa se ibyo tubona ahandi nabyo biratunyura, ariko kugira ngo ubone igihuza hano ibyiciro by'imyaka twese uko turi hano, ntabwo wabibona uretse gukomera ku muco cyangwa se hategura iki gitaramo serukiramuco. Nagira ngo tubashimire namwe ko mwabyitabiriye, kandi twizere ko n'ubutaha bizarushaho kuryoha nk'uko uyu munsi byagenze. Ubuzima bushingiye ku muco. Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko, hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Ntawe ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi, uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe, uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda ari cyo, uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda ari cyo, iby'imbuto nkuru z'u Rwanda, abantu barinda ubuzima bwabo, uburo, amasaka, isogi n'inzuzi. Kurikira ibi byigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo. Nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amarozi uko yaba ameze kose, bibi biryano, bibi bitegano, bibi bitongerano, bibi bihuherano, ngo maze ntitumenye uko tumugenza. Oya ni ukuri, namaze imyaka 2 mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo, ariko ubundi muzima rwose. Amavuriro yose narayirukanse, ngarutse mu by'iwacu nisanga nkizi icyago. Nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera. Ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese, nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu, kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize. Bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo, mu mwuka we, mu mubiri we, aba ameze neza. Ndavuga ngo umuntu ni ndatandukanye ubugira kabiri, bwa mbere nawe ubwe, kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka, intekerezo n'umubiri. Iyo umugabane umwe wakozweho, umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho. Bwa kabiri, umuntu ni ndatandukanywa n'umuco. Muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo. Bagaragaje ko nta buganga butagira ubugangahuzi, nta bisare bitagira amasubyo, nta joro ridacya, nta maroza atagira ikirogora, nta kuzinga kutagira kuzingura, nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo. Nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda, umweru n'umukara. Ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezwaho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco
muco muganga Rutanga rw'amaboko. Uyu akaba ari inzobere mu muco, amateka, imbonezabitekerezo ariyo filozofiya n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere, imyumvire, imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imigirire. Yabona nimutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco, abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda, bagarura ubuntu muri bo.